Uyu muyobozi mushyashya ari kubikemura. Oya, ibibazo se kandi nta makemwa. Ni nta makemwa gute se ko abantu bose bari kuza baguha ibibazo, ugahita ujya kubafungirana, ukabafungirana ibi bikaba yenda kubicira mu musarani? Mwaza mukanyingurira ko imibu yenda kumarira muri uyu musarani. Mbwire Satani, reka mbwire, ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Natwe abana dukunda rya Kanimati. Uriwe muvandi? Muvandimwe ni so. Ntabwo nari nzi ko n'ishyari abantu bashyiriye nyuma yo kumva ko wandi bwana mudugudu, none nkaba mbaye gitifu, ubwo nabwo bikugiye ubigize ishyari, ubigize ibintu birebire. Mva mbese, kuba umugore wanjye yari gitifu w'akagari, akaba yaravuye ku buyobozi, akaba twibwe turya ibijumba, nibyo bigushimishije ubwo ngubwo? Burya musigaye murya ibijumba? Yewe, nimba mugeze aho musigaye murya ibijumba, umva muri ku ruvumba rwa nyuma kandi igendeye, ahubwo mukanya mushobora no kumfira ugasanga Sawa. waye no mu nda ahubwo. Ndabona gitifu aje, ibibazo byari bibangamiye ari byinshi, byari bibangamiye ari byinshi cyane. Ndabona umudugudu aje, noneho umva ndabimurondorera. Weho gusiga uramukira ku biro byanjye, ninde waguhaye akazi ko kubyukira ku biro byanjye? Usigaye uhakora se n'amasuku byibuze ngo mbimenye? Ni ukuri rwose muyobozi, nawe mfite ikibazo. Iki ukantanga ku kazi nk'aho ari none se wumvaga ari urakigusubiza nk'aho ari none? Mbese muyobozi, kubona nicaye hano nkutegereje kubera watinze kuza ku kazi ni ikibazo? Kuva ryari wowe usigaye umpangira igihe nzira ku kazi? Turagafatanije, urampemba, bimeze gute? Nyine utege amatwi nkubwire ikibazo mfite. Ariko se weho uje kumbwira ibiki, ko nzi ko ibibazo byose byo muri uyu mudugudu byose nabikemuye? Ubwo se nawe uje kumbwira ko bakwibye, ko nzi ko abajura, ibibazo by'abajura byararangiye byose? Wese ubwo bakwibye nawe? Ariko giti, uzi ko banyibye ihene? Ngo bakwibye ihene? Yuuu, abantu bayibye wabamenye? Wababonye? Mwabafashe? Muyobozi, abo bantu banyibye ihene rwose ndabazi nawe muri kano gace. Umva, bigize ibihazi mu mudugudu, barawuyogoye, kandi iki kibazo ndavana ugikemura. Niba ubazi rero, nyaruka nyaruka, gira vuba vuba, ubirukaho na bwangu, ubafate batari bayihohoteraga, cyangwa ugasanga barangije kuyikuraho uruhu. Iyo hene ndabizi, ubu barangije kuyica, amaherezo barayiriha. Umva, njye ntabwo mbyumva, barayiriha. Rero nyaruka, niba bayibaze ugenda usanga ibyo ari bakuye mu nda nyine ubicyure da. Ushobora no gutinda gake ugasanga nabyo babiriye, ukabura intama n'ibyuma, cyangwa ukabura amabyi n'inyama. Mbese muyobozi, ushaka kuvuga yuko nimbura ihene ndabona amabyi yayo? Birashoboka da, ushobora kubura ihene, ukabura inyama, ukabura n'amabyi yayo. Ariko se ubundi ntabwo ubizi ko n'amabyi ari n'ifumbire? Buriya amabyi y'ihene buriya umva arafumbira byatari. Ahubwo nyaruka nyaruka, udasanga n'andi baba bayikuyemo. Uri kumva ko weho icyo kibazo cyawe cyakemutse? Muyobozi, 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 muyobozi! Ndebera nk'aka gasaza kameze nk'inkoko iri kuraha ibishingwe, nk'ubu gaturutse. Muyobozi, nyihanganire rwose, ibibazo ni byinshi. Ibibazo ni byinshi gute se, kandi ndeba nawe waje uri ibibazo, waje uteza ibibazo ahubwo? None se weho ibibazo byawe ni ibihe? Njyewe ibibazo byanjye rwose ni dukeya, urahita udukemura. Aha, niba ibyo bibazo byawe byoroshye ari dukeya, kuki utatujyanye kwa mutwara sibo? Kwa mutwara sibo navuyeyo. Hanyuma ko utabijyanye kwa mudugudu? Kwa jina la Rwose Yesu. muyobozi, no kwa mudugudu navuyeyo. Yampaye nka data. Hanyuma urataragurika, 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 ibyo bibazo ubonye bidakemutse ngo uje kwa gitifusha. Rwose giti, ni wowe nari nizeye ko uri bugikemure. Ha, hanyuma nimba wari waje wizeye ko ndi bugikemure, none amagambo twatangiranye watangiye umbwira ngo iki? Natangiye nkubwira ngo ikibazo cyanjye kiroroshye. Hanyuma se ko cyoroshye, wagitarukije aho hose, none ukizanye kwa gitifu kukimaze iki? None se giti, uri kumva amaherezo ari aya? Herezo ni ugutaha. None se ko wavuze ko cyoroshye? Noneho njyewe ntabwo mbyemera, iki kibazo uragikemura. Warasaze da. Njye reka nze mpamagare zamu, ahubwo abakubitsemo ube witekerezaho. We zamu, we zamu, ngwino hano, ngwino hano, banguka, tebuka, tebuka. Ndana Yesu, undebe ibintu. Yego boss, nakwita. Amagambo yanjye Genda, gira ngo ugende undebere ko muri ya toilette dufungiramo abantu, ugende undebere ukuntu hameze, uzumbwire. Reka ngende, boss. None se muyobozi, harimo no kumfunga? Sereka icyo kibazo nzakijyane ku murenge. Oya, utazajya kwica n'abandi bo ku murenge. Wigira, wigira, wigira igihe uba wahereye ugora abantu, ugora abantu. Ah, muyobozi, mvuyeyo mbonye hameze. Ah, usanze hameze hate? Muyobozi, rero harimo imibu yarya umuntu ikamumara rwose. Ah, rero njyanira kano gasaza ubu kankiriyemo aho ngaho, ibindi kazabivuga nyuma. Akazi ni imbere, akazi ni imbere. Akazi ni Urahano, imbere. urahano, urahano, akazi ni imbere, urahano. Yego, muyobozi mukuru. Aha, mwiriwe neza. Meze neza cyane. Komera madamu. Ibibazo uyu muyobozi mushyashya ari kubikemura. Oya, ibibazo se kandi nta makemwa. Ni nta makemwa gute se ko abantu bose bari kuza baguha ibibazo, ugahita ujya kubafungirana, ukabafungirana imibu ikaba yenda kubicira mu musarani? Mwaje mukanyingurira ko imibu yenda kumarira mw'uyu musarani. Eh, warangije kunya? Mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.